Karima na Gahigi bahuriye mu isoko. Karima, mbega hi waje kugura iki? Gahigi, naje guhaha udushyimbo dushaza n'utujumba. Karima, uraba ufite amafaranga menshi? Gahigi, nyakuye se kari? Karima, uyakuye kuri bwa bunyobwa bwawe? Gahigi, bwararumbye pe. Karima, ubwo koko murashonje? Nta kavura muheruka? Gahigi, tugaheruka mu kwezi gushize. Karima, iwacu hiragwa ndetse n'ibishyimbo n'ibikuru? Gahigi, ngiye kubaza igiciro cya biriya, wenda ho biragurika. Karima, genda nanjye ndatashye. Iyi ni inyandiko yakunzwe cyane, yaba ku bana ndetse n'ababyeyi. Tuzahora tuyibagezaho kuri uru rubuga rwacu rwa YouTube channel. Mukomeze mudukurikire munakanda subscribe.